Bateye rwaserera. Bateye rwaserera ngo uyu ni umugani baca iyo babonye abantu bahinda bateye imvururu, niho bavuga ngo bateye rwaserera cyangwa se yateye rwaserera. Wakomotse kuri Rwaserera w'i Rusororo mu Rukaryi, aho ni muri Kigali, ahasaga mu mwaka w'1700. Ubwo hari ku ngoma y'umwami witwaga Cyilima Rujugira, maze hatera inzara y'akandare yogoza igihugu cyose cy'Ubwanacyambwe ndetse n'Urukaryi no mu Buganza bwa ruguru ndetse n'ubw'epfo. Abantu bo muri utwo turere rero bicwa n'inzara karahava. Mu Rukaryi i Rusororo hagatura umugabo witwaga Rwaserera, akaba umukungu ukomeye cyane, ngo yari afite amasaka yuzuye ibigega, abantu bo muri utwo turere bakajya kumucaho inshuro kugira ngo bagire icyo babona. Inzara igumya guca ibintu rero muri utwo turere. Bukeye umugabo wari utuye mu Buganza bwa Kiramuruzi witwaga Rubanguka rwa Mpama arikora ajya gukeza Rwaserera. Ageze iwe ati: "Nje kugukeza ngo unsindire iki cyago cy'inzara." Rwaserera aramwemerera, aramuhaka, amushyira mu bahinzi be. Bukeye Rwaserera ajya kureba mu bahinzi be uko bahinga. Agezeyo asanga Rubanguka yihagarariye ntacyo akora. Amubonye aramutonganya, aramutuka cyane ati: "Dore ngo iyo nyana y'imbwa y'umuganza w'umudeshyi ngo iradebagiza abahinzi banjye. Nkabona iwanyu mwarishwe n'inzara, ni ubunebwe bwanyu gusa, kuki mudakora?" Rubanguka abyumvise ararakara, isuka ayijugunya hasi, aragenda n'inshuro yaciye arayita. Ataha iwabo i Kiramuruzi, agezeyo abitekerereza abaturanyi be, ababwira uko Rwaserera ari umugome wasagutswe n'umurengwe ukabije. Amaze kugenda Rwaserera biramubabaza ati: "Nta wundi muganza nzongera guhingisha cyangwa ngo muhake." Kuva ubwo rero uje guhakwa kwa Rwaserera akabanza kumubaza aho aturuka, yamubwira ko aturuka mu Buganza akamwirukana. Abanyabuganza babura aho bahahira. Haciye iminsi Rubanguka abagisha inama yo gutera Rwaserera ngo bamunyage ubwo bukungu akangisha. Baranga bati: "Ntabwo twakwiteza umuntu ejo bundi batazatureba nabi mu batware cyangwa ibwami." Abandi barembejwe n'inzara baremera bati: "Tuzamutere ahubwo bazatwice aho kwicwa n'inzara." Nuko ngo bugorobye baboneza iy'Urusororo, bakomeza ijoro ryose. Umuseke wa mbere utambitse bavuza induru ndende bati: "Umwami yatanze Rwaserera." Rubanda bakangukira hejuru, abanyenzara bose babyumvise batanguranwa kwa Rwaserera. Mbese igihugu cyose kirashika n'isahinda gitera Rwaserera. Baramusakiza, bamusahura ibyo yari afite byose, urugo baruha inkongi. Ahari we haratikira hazize uwo mucanshuro Rubanguka mwene Mpazi w'i Kiramuruzi. Rwaserera rero aza gukena, abura epfo, abura amajyo n'amaza, bitewe n'uwo mugabo witwaga Rubanguka w'i Kiramuruzi. Rubanguka rero yaje gutunga nawe aratunganirwa, abikesheje kuba yateye uwo mugabo Rwaserera. Kuva ubwo rero muri rubanda babona abantu benshi bari ku musozi basahinda, bakavuga ngo bateye Rwaserera. Ubwo nyine baba bagereranya n'abateye Rwaserera w'i Rusororo azize agasuzuguro ke ndetse n'umurengwe. Ngaha rero aho dusoreje umugani wacu w'uyu munsi. Turabashishikariza gukora subscribe, mukajya mumenya imigani twabasomeye, mukabimenyeshwa hakiri kare kugira ngo muyumvire igihe. Turabibutsa kandi ko imigani myinshi tubasomera aha tuyikura mu gitabo cyiswe Ibirari by'Insigamigani. Ibirari by'Insigamigani rero ni igitabo kibumbiyemo imigani myinshi. Nawe twagusaba kuba wenda wagishaka ukakigura se ukagisoma, cyangwa se waba utagifite ukatubwira umugani twagushakira twagusomera. Murakoze, tuzongera ubutaha. Umurage rusange w'abasogokuruza, ari data ni na so, bose barawusanze. Ubasonzoranyiriza mu nzu y'amahoro, impumeko y'urukundo irakunda iraramba bambe. Umubano mu bantu, umubano mu bantu.